Imana ishimwe ko babyumvise. Nubwo ngo niba hari amakimbirane mu mutima n'intonganya ntitukabyita ukuri. Subwenge bw'abantu babwo ni ubwenge bw'inyamaswa abantu. Ngo ndetse ni nubwo abadayimoni. Ayiwe data we, ibaza ubwenge bw'abadayimoni mu rusengero rero. Kuko akagaruka ho ngaho, niba hari nk'amakimbirane muri korali, hakaba amakimbirane mu itorero, hakaba amakimbirane mu bantu basenga ku ruhimbi, ubwo bwenge urumva huzuye ubwenge bwa dayimoni mu mitima y'abantu. Njye ibanga ryengira amabanga abiri nuko ngiye kuyamena, ariko rimwe nyavuge. Mushumba tubifurije ikaze muri iki kiganiro. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Yego, twavugaga abo bose rero za nshuti zacu, hari n'ababandikira abakozi b'Imana tuba tuganira, batumuza batubwire ko nabo tubakurikira natwe turahanaha. Mwese tubahaye rwose agaciro, kandi kuba tugikora ni mwebwe, imwe mubireba, nimwe mudesha umugisha, mukavuga ngo ejo muzongere. Natwe biratunezeza. Uyu munsi turi kumwe n'umushumba mwamubonye, turaza kuganira ese intambara ziva he? Ntambara zose duhura nazo ziva kuri Satani. Icyo ni cyo kintu tugiye kurebaho, tuze kureba urwo rugendo rwose, kuko hari ibyo abantu baba bavuga n'ibyo batekereza, ariko ugasanga baribeshya. Mu gutangira ikiganiro, kadusaba umushumba dufashe gusenga. Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje, uri Imana nkuru kandi uri Imana y'imbabazi n'imbaraga. Abakwiringiye bose ntibajya batsindwa, kandi ku rugamba uri Imana itabara kandi ukagaragaza imbaraga zawe. Turasenze tugusaba rero kugira ngo ikintu tuyo gukora mwami, amagambo adakwiye kuvugwa ntavugwe, kandi ayibona ko twiye kuvuga nayo avugwe neza. Twemerere bani natwe muri byose, fasha umunyamakuru, mukameramani nanjye, kandi ngabona tuba kino kintu bamwe zafashwe mu izina rya Yesu. Urakoze, amen. Amen. Mu kwinjira mu kiganiro cyacu, hari amagambo turi buze gusoma, turebe izo ntambara tuvuga zivaye hanyuma ushumaze kudufasha. Iyo usomye abacamanza gatatu igice cya gatatu umurongo wa mbere aravuga ngo Abisirayeli batangira kwiyanduza mu yandi mahanga. Umurongo wa mbere akavuga ngo ayo mahanga niyo Uwiteka yari yarekeye kugira ngo ayageragereshe Abisirayeli, cyane cyane abatamenye intambara zose z'i Kanani, kugira ngo ab'ibihe by'Abisirayeli byose bamenyerezwe intambara, kuko muri bo harimo abatari bazi uburyo bwazo. Bishatse narekera, ariko reka mvuge ayo mahanga bayamenye. Muri ayo mahanga harimo abatware b'intebe batanu b'Abafilisitiya, n'Abanyakanani bose, n'Abasidoni, n'Abahivi bo ku musozi wa Lebanoni, uhereye ku musozi wa Beri Herumoni ukageza mu irasukiro ryitwaga Itama Ihamati. Ngabo rero ariko barekeye kugira ngo bagerageze Abisirayeli kumenya ko bakwemera kwitondera amategeko iteka yategekesheje basekuruza ururimi rwa Mose. Nuko Abisirayeli baturana n'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abefirizi n'Abahivi n'Abayebusi, barashingirana kandi bakorera imana zabo. Bari barashyiriwe kugira ngo Uwiteka arebe bakwihanganira cyangwa se bamenya kwitondera amategeko yose bategetswe n'Uwiteka binyuze mu kanwa k'umuhanuzi Mose. Tubonye mu gutangira, uzi ko ari intambara zitava kuri Satani. Icyo kintu ndi buhere. Izi ntambara Imana barazitegure mu buzima mushumba. Urakoze cyane tewe ku kiganiro cyiza uyu munsi wateguye. Ubundi twemeranywe ko Satani nta bubasha afite. Imana yihariye ububasha, nkuko yavuze muri Yesaya ngo niyo izana amakuba n'ibyago ikazana amahoro n'amahirwe muri ubwo buryo. Ariko ikintu kiba kiriho, ubundi tuzengurutswe n'intambara. Kuba uyu munsi umuntu atari mu ntambara tuvuga ariko siza amasasu, kuba uyu munsi duca mu bigeragezo ntibidufate, rimwe na rimwe turi mu bantu babigiramo uruhare, naho ubundi ibyago byo biratuzengurutse. Biratuzengurutse cyane, abantu bafite ingorane hirya no hino, mugasanga we ntabwo bimuriho ntacyo, ariko by'ukuri si uko bitahari, sorry, ahubwo hari uburyo Imana ikora ikabishyira hafi yawe, abantu tukaba banyira bayazana bo kubyizanira. Ariko mbere y'uko navuga kino gitabo cy'abacamanza cyangwa tukiganiraho, turagira ngo abakurikiye Nkunda Gospel babyumve neza. Ni byiza ko mumenya n'amateka ibitabo n'abagiye bandika ko twinjire mu ijambo. Ubundi igitabo cy'abacamanza ni igitabo cyanditswe cyangwa se bakurikiye umugabo bita
Yosuwa kuko muzi neza kubava mu Isiraheli habanje Mose abafasha intambara z'ubutayu noneho Yosuwa we niwe wagiye basha kubahesha igihugu so bicaro 24 nibwo yabwiye ati mva rero mwebwe muhitemo muzakorera atari kugira n'inzu yange tuzakorera uwiteka nduvuga ngo n'ubundi ntigeze asigaho umuntu uzamusigarira aye nacyo abahanga bamushinja ntabwo yigeze atoza umuntu uzasigara ko yumva guwiteka zihitira mu ndi muntu ko yaravuze ngo niramubona ko gukora uwiteka atabuge mukora uwiteka atari byiza mu byihoreje n'inzu yange tuzakorera uwiteka we niko yavuze ubu ndaripfira so rero mu gihe cy'abacamanza ni igihe cy'uruhererekane rw'abantu bagiye batabara Isiraheli akenshi babakiza amaboko y'amahanga twababonyeho uvuga ngo nubwo amahanga Imana yarayasize yasize igira ngo itoze abana abantu bakuru n'abataramenye intambara kuko buri akenshi bigora abantu gukirizwa mu mahoro iri jambo sinzi kuryumvise birushya abantu gukirizwa mu mahoro uzasanga abantu benshi kenshi bakunda kwegera Imana no kwatura no gusenga ariko bari mu bibazo ugasanga rwo byukuri ni nk'intwari imwe Imana ikoresha kugira ngo abantu bagaruke ku Mana ndaguha urugero nta bantu busanga ikibazo cyamugora agakora yitatu bamutya kumuteza cyamunara agakora akongera kibuka abanyamasengesho kandi iyo yibutse gusenga intambwe ya mbere abanza kwatura sumva ari impamvu ati kugira ngo imenyereze abantu kuba ko hari abantu badamarara karya kanywa gasinzira kuko muri nature cyangwa muri kamere y'abantu ntabwo tuzi gukirizwa mu munezero erega byari binagoye ngo bageze mu gihugu basanga ngo inzabibu zeze cyane ngo basanga ngo bajya no kuba mu mazu ngo batubatse niko Imana yababwiye yego abavukiye aho rero ntibari umenye iby'intambara zabereye mu butayu ntibari umenye iby'inzoka n'inyanja itukura urumva rero ni ikintu ko icyo gihe iyo aba bantu babaye mu gihe cy'abacamanza ubundi uzasanga rero Otiniyeli Ehudi Debora Gideyoni n'abandi benshi na ba Shefati na ba Samsoni nibo bavugwagaho mbega ni abantu bakizaga Isiraheli ariko habaye ikindi kintu agakuruka abafilisitiya iminsi mike agakuruka barwanya hakaza Midiyani muri ubu bose bagenda bahaguruka barwana kandi by'ukuri ariko igitabo nyirizina ubwacyo gishaka kwerekana urubanza rw'Imana ku cyaha burya nubwo abantu birirwa bavuga ngo Imana yababariye ngo nta cyaha ajya ariko burya Imana ifite urubanza ku cyaha kweri ikindi cya kabiri igitabo cyerekana imbabazi z'Imana buri Imana irahana ariko iranababarira yo itanga imbabazi ariko ibabarira nde n'umuntu uvuze ngo mbabarira ikindi cyakabiri igitabo kitwereka ni n'uburyo Imana yongera kubaka umuntu washenywe n'icyaha agasaba imbabazi kandi byarangira Imana ikongera ikamwubaka igitabo kishaka gusobanura ni uko abantu n'abandi bihanye yenda babyivuga mu cyongereza ko ni abantu bihanye cyerekana nyine to show that God's judgment against sin is certain and that for his forgiveness and the restoration are also certain for those who repent so urumva ni buryo ki Imana kitabo tukibonamo urubanza rw'Imana ukibabarira abantu iyo bagarutse bagashobora iyo amaze kugaruka none ukuntu yongera kubaka bundi bushyashya so kitabo n'icyo kisobanura kandi ugasanga n'ubundi magambo make ntakugoye abacyanditse ntago babaza ariko batiza ko ari Samuel kandi ikindi kwa rugyango bagaragaze za mbaraga kuko abadukurikiye nkunda gospel menye ngo rwari uruhererekane rukomeye se burya abo z'igihe abisere bavuye mu Egiputa ni mu 1963 mbere y'ivuka rya Yesu noneho rero mu 1906 ari ya myaka 40 hongera itaratu niko yari amaze gutsinda neza ikanani bamaze kuhicara noneho rero igihe cy'abacamanza ni mu 1375 numva ruko nakomeza nkubwira nuko byakurikiranye Yesu aguha umugisha mwishya niko bigaragara neza ko Samweli we yavutse icyo gihe mu 1905 mbere amakuru yari yafite yose kuko bitabirakurikira mbere y'ivuka rya Yesu of course nababwira rero by'ukuri nari ngarutse ku ijambo kuko ibyo bintu bibaho rero no kuvuga ngo Imana yasize amahanga kuko mbigarukemo muri kamere yacu yenda banza ari giye babandi simbiza cyangwa nabandi gukirizwa mu mahoro biratugora gukirizwa mu byo kurya n'amafaranga biratugora bita twibagirwa iyi bantu bari bagira uko nicyo kintu twibitsemo kwibagirwa tugaruke kuri iryo jambo kwibagirwa kuko na Mose abatongera
yarabwiye ngo mugiye kujya mu gihugu ya ndumva ari gutegeka kwa kabiri umunani ariko ntimuzibagirwa Uwiteka Imana kubera ikibagiwe rero ni kwa kurya ni yamazu batubatse ni bya bintu byose ngo amanga inzabibu ngo amata hari heze bahagiye heze kandi batangiye guhera ku bigugu by'ingano barigira ugari barangije basenya ariko nta kintu bakuye mu keretse kandi wibye muhimba w'izaha uko ashaka Imana ihasenya hakarangira ariko burya amastoke ndakiranza tuganira cyo twita intambara y'Abisirayeli kwinjira mu gihugu burya hari umusozi wa kabiri witwa Ayi niyo yari plan strategique y'Imana ubundi n'uyu musoro niyo hageze na gasozi karano gafita inzira ebyiri yenda sinavuga imihanda bageze barabizi niho bari kubasha gushyira inkambi yabo Imana bemana yabwiye ngo mugende mu rwane bo nta no batwitse ibintu byaho hari amastoke y'ibyo kurya kandi ni nabyo byabayishije kwinjira muri Yeriko yabajyaga barwana bagaruka byabafashe kwinjira mu gihugu nyirizina bakajya barwana bagaruka barwana kugenda bafata ibihugu gutyo ntubagezeyo abana bariga nta kiboko nta nkoni kandi wibuke neza ko ntabwo ari abavuye mu Egiputa ahubwo nabavukiye mu butayu nabaje bafite imyaka munsi ya 20 batigeze umva umuntu wahagurutse mu Egiputa afite imyaka 20 nuvuga ngo yageze ikana afite imyaka 60 noneho nabana bavutse uzarebe nk'umuntu wakijwe ari umusore uburyo amaze kuba umugabo ukunda akunda Imana abana bye bose ko bakunda Imana kimwe kubera iki ntabwo bamenye za ntambara ntibazi struggle waciyemo umwana ntamenya ko wakodesheje ntamenya aho wanyuze yavukiye mu rugo rumeze neza ntamenya yuko abanje guca mu nkambi abona yiciye muri Amerika ko niciye muri Canada gica mu gihugu cyo hanze yiciye mu ivatire arajya ku ishuri ajyanye impamba we ntazi kujya gushinta cyo cyanye so bene abo bantu rero baranibagirwa ariko bakavukire abagabo babiri bonyine gusa bazi inkoni zo mu Egiputa bazi inyanja bazi ubutayu bazi inzara ni Kalebu na Yosuwa gusa nibo bonyine bari muri icyo gihugu nibo bagabo babonye inkoni babona imruzi babona intambara bega babonye uburetwa bamenya aho banyuze baca mu bigoye bafata igihugu bareba niyo mpamvu na yavuze ntago tumugarukaho ngo nari umusore aramuga ngo amugirije muri komite ati Yosuwa ndagira ngo mpa Imana yambwiye mfite imyaka 80 n'itanu ariko harana Imana yansezeranije urumva nibo bagabo babiri bonyine bumvise banariye banabonye kwisezerana Imana yasezeranije Aburahamu urumva rero kwibagirwa niyo soko bera kugira ngo batibagirwa Imana ibashyiriraho amahanga ku ruhande urumva iyo bibuka bakubaha Imana bakabana n'Imana ntabwo amahanga yari guhaguruka nanubu aya mahanga bagihari ahubwo muri iyi minsi mu buryo bw'umwuka amahanga arahari ariko no mu buryo bwa Isiraheli n'uyu munsi amahanga arahari reka tubere mu buryo bwa Isiraheli tureba ayo mahanga uyu munsi bahanganye arahari hari Siriya bazengurutse za Libani hose ibyo by'abarabya Palestina ho hose se ko na Palestina burya iri no mu Isiraheli ubundi bundi Palestina ivuze Palestina kuba kubarabirana bagora kwitandukanya na Isiraheli ntabwo nakunda no hari ntubimenye wemenye gusa uko muhageze umuyuda akavamo hakajyamo umuntu wo muri Palestina ari kujya gusonga amahanga yaragiye uyu munsi nafite imperuka afite nka miliyoni zitarenga nk'esheshatu n'igice cyangwa hafi zirindwi ababishabo ni miliyoni zirenga 200 na ese ubona bikibasunikira kuri iyo mana ya ayo duhere kuri ayo mahanga kuko hari abateoloje bavuze ngo Isiraeli bihanganye n'ibihugu 21 by'abarabu ndetse n'abapelisi bayirwanya ubwo tubaremo Zayirani tukagira nano mu Misiri kuko buriya nabo Anwar Sadat yigeze gushaka kubatera n'ibindi ahubwo uko izo ntambara bafite ubona bibasunikira ku mana n'uyu munsi ntabwo mpagira ntabwo singize mbona urusenge nagiye gusa ku rukuta rw'amaganya mpurayo nabo erega tukwiye kumenya ikintu badukurikiye abakurikiye nkunda gospel bamenye ikintu kintu kubwo gutoranywa n'abanyamasezerano ntabwo uyu munsi barindwa n'uko bakijijwe ahubwo barindwa n'uko Imana yabwiye Dawidi kuko burya byavuye kuri Aburahamu biva kuri Isaka bijya kuri Yakobo biramanuka ariko bigeze kuri Dawidi aho uzasanga mu bami ba mbere aho mu gitabo cy'abami ba mbere aho igitabo cya mbere cy'abami aho yavuze ngo ugiye kunyubakira nzuki kuko yari amaze guhamagara umuhanuzi witwa Natani amubwira ati ese ko maze gukira nkaba narahinduye ubuzima ubone nicyo kintu kidukwiriye kuba umaze guhindura ubuzima ukanatekereza ibyo mu nzu y'Imana si benshi rero ashobora kugenda si benshi ashobora kubika nka miliyoni kuri konti niba ko mu nzu y'Imana hakeneye igikorwa ariko uwitwa Dawidi mu mutima we
mu myaka hafi saga ijana renga isanduku y'Imana yicaye mu mahema wenga maze kwicara ibwami ari yanyo yameze neza avuga ati koko nture mu nzu nzima Imana iture mu ihema so agira icyo gito mutima rero abitekereje abwira umuhanuzi na waravangirwa umuhanuzi yaravangiwe yambwiye ati mwami rwose ubaka Imana iguhe umugisha izagufasha utekereza nk'icyo nta wakirwanya urumva we yashinje kwitekerezo cye kandi nange ukimbwiye ntago nakirwanya ngo ariko agere mu nzu namaranga mutima ariko meza ngo akageze mu nzu yambwiye ati subira yumbwirie Dawidi ngo ninde wakubwiye kunyubakira urumva Imana wagira ngo ntiyashaka iyo nzu yubakwa ahubwo Imana yatunguwe n'igitekerezo cy'umuntu utaraciye mu ishuri cy'umuntu gusa wibutse gukura isanduku y'Imana mu ihema urumva icyo kintu gikomeye bavuga ngo bavuye mu butayu bajya mu mazu ariko bayirekera mu butayu bw'ihema Yesu umwana w'intama w'Imana ikajya yimurwa ikajya yimuka ariko aho yazengurutse hose nuvuga ngo akugera ubwo we yumva nayo isanduku yagombye gutura mu gihugu neza noneho ngaramubwira ngo genda umubwire ngo muzanyubakira ngo ninde wabikubwiye ejo mu ni ukwemva ubwungere n'intama nkakugira iki nkakugira uyu n'uyu niho bitekereje tiko nagendanye namwe hari uwo nigeze nsaba ntawe nabisabye uwo birosuti bane yo mpamvu buriya kwibwiriza ni ibintu bya mbere gikomeye cyane mu bwami bw'Imana noneho isezerano twese turivugeho ahita umubwira ngo mva nkubwire Imana yimubwira nzatoranyiriza ahantu ubwoko bwawe abashinga iteka aho batazongera kwimuka abapagani bazongera kubabura buze ahura humva neza urumva ni isezerano risa nk'iritandukanye hafi na Abraham kuri Abraham nabatoranijwe ariko kuri Dawidi hari isezerano Imana ishyizeho ariyo mpamvu batatanye mu 1905 Imana bagarura igihugu cya Isiraheli abanza bazengurutse ni benshi abarwanya ni benshi ariko ntibashobora kubashobora rero si uko bagarukiye Imana ahubwo hari isezerano aho Imana avuze muri Zaburi ngo nukuri ndarahiye sinzabeshya Dawidi urumva neza ntabwo uyu munsi barinzwe kubera ko basenga cyane ahubwo barinzwe kugwa basekuruza natwe buryo ibyago duhura nabyo iyo badata baza gusenga ntituba tumeze gutya abana bacu ntibazabyungukiramo abana bacu turubaka abana bazakizwa baze bagwa mu bisubizo twavunikiye ntibazaho twanyuze so rero no kuvuga ngo warumaje ikibazo cyiza ese koko ntabwo basenga nkuko nabibonye nibisanzwe ariko bariho bwa mbere ku isezerano rya Aburahamu kabiri uyu munsi bahari nkuko Imana yabwiye Dawidi ngo nzashinga ahantu batazongera kwimuka iteka rero tugaruke no kuri ibyo kuri ayo mahanga muri iki gihe mu buryo bw'umwuka hari abantu navuga ngo batuye muri zanzu z'imyerezi imyerezi icyo gihe mu turabyita za cadastre nkuko bivuze hari abana bavukiye ahantu batazi n'icyondo ubuze ko hari umwana utarakandagira mu cyondo kuva yavuga akabageze nk'imyaka 10 cyangwa abona bamujyana ku ishuri akagira ngo kandi akanabikuriramo nk'abatwumva nyine bitewe n'aho yakuriye ayo mahanga nabo barayagira twe ntabwo tugira abafilisiti y'abamoni ni iki tugira ibigeragezo bituzengurutse kandi ifite n'amazina uzuba rukore basenga mane ngo turinde abashidodi n'abakivose nuvuga ngo tugira ibigeragezo harimo cyane cyane bishingiye ku mibereho ndagira ngo tugaruke kuri kino kibazo abundi ayo mahanga Imana yasize kwari kugira ngo ababaza abisiraheli bahindukirire Imana natwe ntabwo umunsi wazaduka igihugu kikurwanye ariko hari ibintu bizataka business yawe nibyataka ubucuruzi ubona umwanya wo kujya gupfukama nujya gupfukama wature ni wature ubugarukiye Imana noneho hari igihe uzagira gutya n'adamarara mu rugo umugore ntasenge haze n'umukozi umukoza mubera ishuri umugore yongere yiga nuvuga ngo n'utuntu Imana ishyiraho z'intambara akenshi ziba zisa nk'izibundikiye buya nkubwira ukuri ni nk'uko uruzi ruraho ngaho rutegereje nuvuga ngo iyo tugenda tujya kure y'Imana rero dusa nk'ababirembuza iyo ugenda uhunga Imana Imana ndabirembuza ni wowe usa nk'ubyihamagarira n'ubundi kuko urumva twatangiye dusenga Imana genda twivugeho twatangiye dusenga Imana umuntu ashyira Imana ntabarangirira neza nkorera ubukwe hari ibintu twasabye Imana kuko iranabiduha tuyisaba iduka irariduha tuyisaba visa tujya muri Amerika irabiduha idutuje mu gihugu cy'amahanga yatwemereye akazi yatwemereye amalisansi yatwemereye ibintu byose turanabifite ariko bya bintu dufite byaduteye kwibagirwaho twabikuye hariyo mpamvu
yabwe Yosuwa ngo mbabwire mwa bantu mutora amabuye muri Yorodani umwana uzabaza muzamubwire ngo iyi ni inzira Imana yaduciriye Yorodani yaratandukanye turambuka turambuka tunyura mu nzira mwe mutazanyura mwabana mwe ntimuzi Yorodani itambiciyemo kabi nduvuga ngo bisaba ko bagomba guhora bibutsa rero muri kamere y'umuntu muri kamere ya muntu kwibagirwa wagira ngo sinzi ararya kibagirwa kugeze kuburara arambara kibagirwa kugeze kwambara ubusa aratwara abana mu mashuri ahenzwe ko yiza ahantu habi mwe ntimurakura nkatwe tujyana makayi mu bihoho tukayatwara mu mashashi nta ujya usuke mu gihe cy'ambere kujyana inkweto ku ishuri cyari cyaha cyari kizire ntago mwemerewe barakwirukanaga noneho uyu munsi we ntiyarenga kaburimbo na politike ya leta irimo atambaye za nkweto iki gihe abantu baricara bakarya bakibagirwa abantu bakabyibuha abandi bagasanga shwi ntibibuke rero impamvu isiga amahanga kwari ukugira ngo bajye bahora bibutswa bakora icyaha ikabahagurukiriza amahanga uyu munsi bano ntago ari abayebusi saba Filistiya saba Sidoni uyu munsi ni intambara zizaho samagambo samatiku intambara y'inzara y'ubukene kufata ideni muri banki ntiwishyure noneho bikibutsa wa muntu yuko agashaka abakozi b'Imana rero kera batarahagarika ubutayu ugasanga aremye yasize imodoka agiye ku musozi ariko ubundi iyo asenga agumya kubaha Imana muri we ntibyakagombeye umusozi nitwe rero twivuna kuko twihamagarira ibigeragezo mu magambo make ubwo twebwe nitwe ntandaro y'ibigeragezo nitwe soko yabyo kuba bizenguruka iyi si birahari none se umuntu wiriwe mu nzu yahorira he n'ivumbi hari sangaho riri ariko yasohotse barahu oya murakubitana nuvuga rero ngo bigaragara ko ongera gasubiremo ndashaka tukavugaho cyane mu buryo bukomeye n'abantu twihamagarira iki ibigeragezo intambara nitwe tubivuta tubwira ngo ngwino ndahari ngwino naribagiwe ngwino singisenga abantu kandi bagira umuco wo kumenyereza Imana ibintu batazakomeza nicyo kibazo gihari kumenyereza Imana saa 9 zinyasenga nzi ukabwira Imana ibi none Imana yo nasinigeze kubivuganiza umurabwa nti Imana muri yo ikunda yo iri free bishako nabayisenga nabo baba free bakagira freedom so urumva bwa Imana sazabyuka saa 9 nzakora ibi nzagira iki nzajya Imana ikabinezerwa none uvuga cyo mu gitondo kikagukubwira ati bya bintu yamaze ari hi kubura yimenyereje wayipfidashoboye rero intambara zinitwe tuzihamagarira byo biratuzengurutse ariko nibishobora kutuzaho tutabigizemo uruhare turabihuza n'ijambo ryo muri Yakobo rwose risome Yakobo yaravuze ngo muri mwebwe intambara ziva ngo se ntizituruka mu byo murarikira aho urakoze cyane hanyuma rero agenda agira ukuntu abivuga noneho icyo nshaka kuvuga wumvise iryo jambo rya Yakobo wahita wumva yuko twebwe twebwe abantu kugeza uyu mwanya sinumva mu ruhare rwa Satani ariko se Satani rero kugira ngo abatokurikiye babyumve njya numva birukana Satani kugira ngo ni nk'agashishe gutoka shitani ngo ndagutwitse ndakujugunye ndagushwaratuye ndakumena ariko uramena ni Denesi uramena ni kibindi uramena ni igicuma nta ruhare namba Satani agira ku buzima bw'umuntu ubaha Imana nitwe banyira bayazana wo kwihamagarira ibiturwanya kuko intambara ziva muri mwe yaravuze ngo ziva he muri mwe ni ntonganya ziva he ntibiva ku byo mwishimira bibi aha none se ni Satani ubizanye birwanira mu ngingo zanyu biba no muri ni mu ngingo ntabwo ari hanze nawe ntabwo biri kuma ni mu ngingo zacu zibituye muri twebwe aha ngo murararikira ariko ntacyo mubona ngaho ni Satani ubizanye muri ica kandi mugira ishyari ni Satani ubizanye ariko ntimushobora kunguka aha urabyumva muratabara mukarwana nyamara ntimuhabwa kuko mudasaba murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi nagira ngo urakoze kuri ijambo rya Yakobo namva gashaka ko tunarivugaho ariko uraza no kujya mu itangiriro aho Imana yabwiye Kayini ngo ibyaha byituga tugira ku rugi yego ari wowe bishaka nyamara ukwiye kubitegeka urumva nabyo ni ibintu yavuze aho ngaho nuvuga ngo izo ntambara zirahari ariko ntacyo zivuga
twe ni twe nyirabayazana bwo kuzinjiza cyangwa kuzigumisha we ntagira uzakubeshya ngo ni ishuri Imana yamuhaye nta none si ishuri bagusanga mu rugo cyaho ya kwiyandikisha yije nugira ko mushumba gisubiremo abarokore benshi iyo basenga niyo batanguha baravuga ngo maze igihe kinini mu ishuri ngo ry'Imana yanshizemo ninde ujya kwishura ninde bandika ku ngufu nitwe twiyandikisha muri iryo shuri twijyana mu ishuri turyijyanamo tubwiza ukuri nanjye ndi umurokore nanjye hari ryo nijyanyemo ariko naje kuvuga ko nitwe banyirabayaza no kwiyandikisha itariki yo kwiyandikisha ihori iri tayari nta munsi iryo shuri ryezo ritandikwa ariko uzasanga rimwe na rimwe hafi miro ijana ku ijana nitwe nyirabayaza ngo ni ishuri rya Satani ngo nagiye kwiganisha Satani se riba hehe Minerivale nangaye kwa Satani no kuvuga ngo ikiba kihari nge ntekereza tuvugeho cyane nubwo Imana yasize amahanga ariko ayo mahanga nta burenganzira yari afite ya yatakaga gusa kugira ngo abibutse ko yibagiwe Imana uko twasomye yuko bwari uburyo Imana ihangana n'icyaha nuko yabarira uwihannye nuko yongera ikamwubaka ngo bagezeho bashingirana nayo babana nawo nyine arangira Imana irabateza baramye Imana zabo noneho ngo bajyaga bahindukirira Imana ikabakiza bahindukirira Imana ikabakiza bakongera bakagwa ikabakiza ariko bagarutse rero abarokore badukurikiye abasenga n'abadasenga tubwizanyije ukuri mu buzima busanzwe ni wewe ndi kwibariza iryo witwa ishuri si wewe waryinjijemo iryo witi ishuri si wowe uririmo no kuvuga rero ngo icyo kintu tuba tuganira iyo tuburi gihe uzasanga azakubwira ati nagiye mu ishuri ryo gushaka nabi ariko uzasanga hari abamubwiye ngo nyamara witondere urwo rushako ruzakogora abwira ati muranyica n'ubukwe asogongera hari undi uzasanga muri bwa bucuruzi buri guhomba hari nk'amanyanga yashyizemo yiba Imana n'abantu yiba na leta ibaze Imana ituma umuntu utamvugira gute igahita iteza nk'umuyaga wa muntu akongera katura uzasanga buri gihe nitwe tugira uruhare tuvuga bya mariage tuvuze mu rugo noneho na za ntambara zirwanira muri twe na byaha birwanira muri twe na kwa kundi twinjizamo birwa dushakira ry'ibintu nk'urugero ugasanga umuntu bagiye kumutereza cyamunara kuko yatse amafaranga agira ngo akora ikintu agategura nk'imodoka nziza tayari ni ryarari nyine rya undi yakwikopesha akabanza yamarafata ideni aho gukora ubucuruzi yashakaga akabanza akafata mutike akajya hanze yahomba Imana abwo Imana urumva ko ni ubwe wiyandikishije mu ishuri yarageze abangwa Imana yamushyizemo yaravuze ngo musenge ubudasiba kugira ngo mutagwa mu moshya gusenga ubudasiba se biracyabaho uzi ko no gusengera ibyo kurya abantu byabananiye muri iyi minsi bari bageko noneho no guterana hakubiteho na za covid covid ije abantu bari kwa musengero hari akantu nabonye ejo henshi ejo nagerageje gusura isengero nyinshi nagize ubwo uzi ko intebe zabo zo bazicaramo kubera iki imitima baragiye no bugiye kugira ngo Imana itwibutse ko yaduhamagaye itwibutse ko yaturemye itwibutse ibyo twavuganye nayo nayo mahanga tuba twihamagarira niyo mpamvu niryo ngibyo rero muri iki gihe yagiye abaho intambara nyinshi yaba mu murimo w'Imana hari ibigenda bivugwamo kumva runaka ruzi urumva amakuru atari meza hari ibivugwa hari no mu matorero amwe n'amwe ugenda ubyumvamo umuntu yakwibaza ese ibintu byose biba bigenda bivugwa bikanagaragara ubirebye ni uko Imana iba yabyeme icyo nicyo cyambere cyangwa ni Satani baba bibateye nsa nk'uwagishubije mbere no kuvuga ngo twabonye ngo ni abantu babyihamagarira ariko Imana ikemera ko bibageraho ahubwo se nibo babyemeye ko nibo babyakiriye nakubwiye ijambo rivuga ngo shyize ibibi n'ibyiza imbere yawe hitamo ibyiza kugira ngo ubeho hitamo n'ibi kugira ngo upfe ibwira Kayini ngo ibyituga tugira ku rugi ari wowe bishaka nyamara ukwiye kubitegeka nare kuko twananiwe gutegeka ryarari uzasanga kenshi n'imvugo zatuvugwaho zavugwa ku bantu bose ntabwo ibintu bipfa kuza gutya haba hari akantu to byuririra kubera ko wananiye Imana urarya urahaga uranezerwa ugubwa neza no kwigisha ni experience nta bushakashatsi no kwigisha ntugisenga kavuga atari ku bundi ko u Rwanda rwuzuye abanyamagambo
wahagurutse abanyamagambo bakaguhagurukana rero akakuvuga ko naho naho se ufite reka njye gusenga nawe ukamushakire cano nange mvuge ubwo urumva no ukarushaho gucana umuriro aho kugira ngo ubuzimye ivuga ati birajya n'ikibazo nari mfite bikugendekeye nkuko nguko ukwiye kubyitwara mu ari nka yari gyewe nge ari gye kase ubwa mbere minyuzemo nibindi bizanaza nge ibanga ryengira amabanga abiri nuko ngiye kuyamena ariko rimwe nyavuge nge bundi banga rya mbere ikintu kingezeho ngira gutekereza gutatu iki kintu ninge wakizanye ese nubwo ntakizanye sinagize uruhare kugira ngo kingereho ko hari ibyo abantu bihamagarira rwose sida barazihamagarira hari ibintu abantu n'ibifungo barabyiha hari ibintu abantu bihamagarira rwose ku buryo usanga ikirego kizaniye ariko kabiri ugasanga hariho gukeburwa n'Imana kuko hari ibyo utakoze ese nta kintu kinjeho ntacyo cyuririyeho uri murabyumva yego icya gatatu se kino kintu nubwo ntasobanukiwe cyavuye ku Mana gutyo gusa kigwaho ngaho cyangwa se ni Satani wakizanye ariko njye gurangasanga ibintu biva mu bintu bibiri icya mbere kuba ari igihe wakihamagariye icya kabiri kuba cyaje cyuririye ku byo ntakemuye icyo nkora ni ikirero gyewe iyo maze kubisuzuma nkabibona icya mbere nsaba Imana imbabazi kabiri ngaceceka ngaceceka pe ukagira ngo sinkiba no muri uru Rwanda ku buryo umpamagara ntunambone kandi icya gatatu singira inshuti mu kigeragezo kuko simba nzunkunda n'utankunda nkakibika mu mutima icya kane nkabiha igihe burya igihe mukozi igihe mana igihe ni umugabo nemera kuko igihe gihanagura ibintu kandi iyo ucecetse ubusa nk'ufunze amayira y'amagambo ariko yuvuze ubufungura amadirishya n'inzugi byose bikakuzaho ngero umuntu nagira inama byazaho bimuha agomba kubanza kumenya izi ntambara ndi nyirabayazana zishingiye ku cyo nakoze cyangwa se hari impamvu hari link icyatumye binzaho warangizwe tuhatamo kwihana gusenga guceceka no kubigiye none se mu gihe hari nk'igihe nyine umuntu ahora n'ibigeragezo by'umufurizo niko tuvuga bikaze rimwe byisukiranye ugasumirwa kandi unatunguwe mu gihe utari waniteguye uko bizakoba cyane ko akenshi hari ibintu biza bica amarenga ariko hari n'ibiza bigutunguye tu ese ku mukristo yakwitwara ati igihe bimugezeho ni iki yakaba yihutira gukora muri icyo gihe ahuye n'ibyo bintu urakoze cyane ku kibazo kizumbaje kandi numva nkunze cyane ku ijambo ry'Imana ubundi by'ukuri aho warugeze ubaza ngo biza bitunguye umuntu ari naho abarokore bankurikira ababizi babyise ishuri kuko muri kigeragezo kiza kije gukosora ibyo wakosheje kije no kukwigisha no kugukomeza kukwigisha ngo ukosoke no kugukomeza muri ubwo buzima rero umukristo ubonye ibyo bintu by'umufururizo bije icyakora nta kintu nyuma nasobanura cya mbere ni ukubanza ukora kutari nyirabayazana wabyo nari nagishubije warangiza ugasenga warangiza ukabiha umwanya kandi ntugire umuntu ukururira mu ntambara zawe hari abantu bakururira ntambara ngo nite wabinteye ngo ninde wabine ugasanga abantu bibagije ko hari Satani ku ruhande bakibagiza ko nibuka hari agatabo k'umugenzi nasomye sinjya nkibagirwa aho yavuze ngo noneho ngo bari mu kwa gihanda harabwiye bihari barabwira ngo abasigira ibintu bitatu byica umugozi icyuma n'icupa ry'umuti ngo arigendera arabwira ngo muhitemo icyo kibica Satani arazana akabari hafi akazana indaya hafi akazana amafaranga hafi akazana ibintu hafi we Satani azagutereka ibintu imbere gusa ubundi wowe uhitire noneho wowe ya kamera irwana ikarembuza cya kintu ukaba wakiri icya niyo mpamvu rero shitari rwose kandi n'Imana nayo igushyira hafi bigukiza ugahitamo icyo ushaka Imana nayo ikabikubwira ati nubwo turanye n'akabari ariko hari n'urusengero udere urusengero muri yana rwo rwose nubwo turanye n'abantu basambana ariko wewe ubikora ahubwo gira gutya ariho wa mukozi Imana avuze ngo nubwo duturanye nabyo ariko turanye n'ababinesheje amena naho Imana ibishaka ubundi Satani waragenda akakwegereza ibintu kandi Satani ntazagukurura ngo ngwino ugemo oya niwe byiha we gusara kumurikira gutukuta mutorosha ati dore hariya dore ko buri gihe Satani akwegereza ibikwica we ntaguhitiramo wowe ushaka ikiguhuhura iki kintu kirakomeye cyane kuko umuntu abyumvise yavuga ati noneho kumugani abantu bajyaga bitiranya ibintu ariko wowe ukurikije ikiganiro ndatekereza kuri ko byumva
Kose ni babyumva na bisubiremo nta na rimwe satani ntiyakunwesha inzoga. Oya. Ariko azakwereka. Azakuzanira kabari. Ahita nagushakira umurongo muri ibiriya ucurike. Kandi ntazaza yambaye ubushitani n'amahembe ye. Nuko bamushanya ariko simbizi. Akanyega ko nta mahembe afite ndo bapfa byo bakamugira igikara ariko sikwameze. Ariko wakushyirira kabari hafi yarangiza gashaka abantu baguye bati muri Yohani handitse gutya. Icyanduza umuntu si cyo kiva mu muntu nicyo kimwanduza ahubwo kimujyamo ntago kimwanduza ubwo mvise ko arimo no kunywa ugata ha uzika ari byo akaba arasatiriye satani ntago hicupa hari abaseriveri urumva wabisanzeyo noneho rero hakaba n'igihe natwe nubwo yaje agashyira ibintu hafi hari nibindi imana yatwegereje ndatije simfata inzoga ndagunyasoma ijambo ry'Imana sindi buje gusambana hari imana turi kumwe nubundi dutuye hagati y'abanyabyaha ariko duturanye n'abakora ibyaha ariko kisa abantu batabijyamo nuko hari amahitamo bagize so ikizoro kije kizanwa no kugira ngo kiguhane kigukosore kinakwigisha ubundi niyo ntego y'Imana ubundi kirimo twegereza ku musozo kuri wowe iyo urebye ubona ibigenda bivuga ku bakozi b'Imana bavuga butumwa itorero se reka mbifate muri rusange abanyetorero yeah yari intambara ziza umurimo w'Imana niziza ku bakozi b'Imana kuri wowe ubyitegereje ubona ari igihe cyiza cyo kuvugurwa cyangwa se reka mbyite uruganda wabyita uruganda ruri uzakomeza ubutumwa bwiza cyangwa ubona nk'imbogamizi ku butumwa bwiza cyambere ni imbogamizi ariko nabwo yizaniwe n'aba barokora ubwabo twebwe ubwacu twebwe ubwo twe nitwe twabyamana nitwe nitwe nyirabayazana ubundi ubundi abakristo nitorero ni igisubizo cyise ni igisubizo cyiza ariko abakristo n'itorero uyu munsi batangiye kuba ikibazo kuko uwabaga aremerewe yari ugukiraga mu rusengero ariko n'uyu munsi baracyaza rero nitwe twabyizaniye reka nkubwire impamvu twabyizaniye izo ntambara ziva hese muri twe imbere mu ngingo zacu zirwanira muri twe hari n'abavuze yakoba ngo si ubwenge ngo n'ubwenge nyama ngo ni iki iryo jambo warisomye Imana buraboneye se warisomye jambo bakanaryumva ko nabyo babyumve hari ubwenge umeze nk'inyamaswa ku abantu noneho ikintu mbona igihe kirishaka ngo turisome najya turivugeho ni ukuvuga ngo badukurikira kuri cye nkunda gospel mu mwumve kino kiganiro mudukurikiye mutwumva akenshi ntabwo abanyetorero dukora ibyo twagombye gukora icyambere twagombye kuzana impinduka aho turi tukazana amahoro aho turi tugahesha amahoro abandi aho turi tukazana iterambere aho turi tukaba nk'urumuri ko Yesu yaravuze ngo muri urumuri rw'isi Murumunyu w'isi ngo ninde wakoze itabaza kari twikira ariko ngo niba umunyu utafite uburyo ba utamwicukira bakawujugunya uvuga ngo niba turi umunyu w'isi munsi niba twara abayisukari niba twara abarusenda simbeze uko bimeze ibyo rero kandi bigashingira kuki ni kwa kutegera Imana kurwanira utunyungu duto duto natwo duhari ariyo mpamvu basebanya abantu bakabeshyana bagateranya amagambo akazamuka gushingira ku tugambo runaka twinshi dutandukanye none ugasanga biturutse muri za ntambara runaka arandu se runaka afite bamukurikira nje mvuye muri toro matorora gase banyarwanira abayoboke aho kugira ngo barwanire gukizwa kuko kugira abakristo 2000 utazajyana mu ijuru numwe watumwe uzajyana mu ijuru Yakobo yaravuze gatatu inyamira nkamaza ngasoza ikindi cyanyuma ku tubivuga bya Yakobo ikindi kiriho turi kwigisha abantu gutunga amafaranga no gutera imbere ntago turi ubigisha gukizwa no kujya mu ijuru nuvuga ngo inyigisho z'umusaraba inyigisho z'agakiza sisa nkizagiye pembene igihari ngwe nibiguhereze irabihinduye irabikuyeho irabirangije mbega nibyo turimo ariko tutigisha abantu kwiyana kandi yagakiza kaje niho gasubiza no ku murongo mwasoma rya jambo yego ubwenge buva mu ijuru bwa aribwo Yakobo yaravuze 3:13 ngo ninde muri mwe w'umunyabwenge kandi w'umuhanga niyerekanishe ingeso ze niyerekanishe ingeso ze imirimo myiza amen afite ubugwaneza n'ubwenge amen ariko niba muhorana amakimbirana akaze mu mitima yanyu ubwo umvise ari kwa satani ni mu muri twe imbere mu mitima umuntu atavuga urumva na amakimbirana mu mitima kuko ntarajya hanze mu mitima mugahorana intonganya aha ntimukabyiratane ngo mubeshye rukuri Imana ishimwe ko babyumvise urumva ngo niba uhorana amakimbirana mu mutima n'intonganya bitukabyita ukuri eh aha
bene ubwo bwenge sibwo bumanuka buvuye mu ijuru imana ishi ahubwo nubwisi nubw'inyamaswa abantu rekera aho ngaho nubw'inyamaswa abantu urumva n'abantu ariko binyamaswa urumva bigeze ubwo butari ubwenge bw'imana handi abantu bamwenga imodoka iramwishengu ndi ngurira muhanya imva si ubwenge bw'abantu subwenge bwa homo sapiens subwenge bw'abantu ubwo ni ubwenge bw'inyamaswa abantu ngo ndetse ni nubwo abadayimoni ayiwe data we ibaza ubwenge bw'abadayimoni mu rusengero rero kuko akagaruka aho ngaho niba hari nk'amakimbirane muri korali hakaba amakimbirane mu itorero hakaba amakimbirane mu bantu basenga ku ruhimbi ubwo bwenge urumva huzuye ubwenge bwa dayimoni mu mitima y'abantu ahubwo ibintu bikomeye mushuka birakomeye byumva urumva niba afite amakimbirane na teo tukicara kuri kamera kera aho twicara n'abadayimoni babiri bahanganye none baza amakimbirane no mu matorero mu bagabo mu ngo dukimbirane duhora twose korali ntiyatize indi byuma ya ntiyatize indi runaka iyo yigishije simfashwa undi atigena ko yigishwa hari n'ushobora gufungura link yakubonaho ntayirebe ubwo n'ubwenge bw'abadayimoni ubwo bazera ubwo bwenge bw'abadayimoni mu rusengero iyo bwahuriye musambwa nubwo byacurike ni hahandi hacura ibihanuzi bw'ibinyoma abandi bakavangirwa ariko komeze nuko kuko amakimbirane n'intonganya biri ariho no kuvurungana kuri no gukora ibibi byose niho urumva ha amakimbirane n'intonganya bintu haba kuvurungana none uyu munsi mu matorero mu bakristo imeze bite abantu baravurunganye abantu baramaranye abantu babaye ukundi kuntu urumva harimo intonganya harimo induru harimo ibintu byinshi nuvanga abantu baravurunganye ku buryo budasanzwe tuje gusanga ibintu bikomeye none hanyuma rero mu gusoza aravuze ngo ari ku bwenge buva mu ijuru bwo irya mbere buraboneye haleluya nubwo amahoro Orinso nabwo cyambere ngo ikirango mu Kristo nuko azana amahoro ahari. Nubwineza ubugwaneza bwo ntibukibaho urabizi. Bwemera kugirwa inama. Uyu munsi ntagirwa inama. Iyo umubwiye arabwira ngo ndakwiyamye nzi yampamagaye. Menye ibyawe iwacu suku dukizwa. Ntago bashaka guhugurika ubwira urubyiruko ngo wambaye nabati ni muri vizio mwe muri abasaza. Wabwira umuntu ariko nyaboneka uri muri gishi ijambo rihwanye n'imyumvire ntabwo uri kuvuga ijambo ry'Imana ngo ibyo ntibikureba ntabwo guhugurika byaranze noneho agera n'ahandi avuga ngo bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza kubabarira muri iyi minsi bagira ngo cyabaye igihano nta muntu ugipfa kubabarira undi niyakubabarira aribagirwa nta n'imbabazi nziza zihari twihuta turebe butarwanira ku butoni kandi butagira uburyarya ku butoni bararoba uburyarya bwo wagira ngo sinzi ifumbire abantu bafumbiwemo arakubwira ngo ariko ngo sinzi icyo ndi ukibaza umuntu yari ibintu atazi gute ntabwo n'umuntu avuga ati sivuye ngo sinzi aho mvuye rese urwaye mu mutwe kuko utazi aho wavuye mbega ubucakura uburyarya kugambanira naguhemukira urumva ni bwa bwenge bw'abadayimoni rero buri mu nsengero mu matorero mu nsengero mu ngo z'abantu mu bakabonye mbaganiza mwiza kuganiriza abantu twicaye ahantu kuri cana imwe ndabaza nti kubundi mbaza umugabo nti nkubaza ikibazo kimwe ubundi umugore wawe azi code ya mobile money ati ntayazi ubwo utazi code ya mobile money ya banki yayimenye urumva no mu rungo barahishanya ntiberekana mbega abantu dufite ubucakura ariko bwamaze kwinjirwa na satani yewe none hari ugukira mu itorero kurahari ni uko twongera tukibuka uwiteka tugasubira kuri ya soko nziza ya na mbo twe amatorero mwe ngo hari ukuntu yuguye ngo bakakubatiza ariko hari hakwiriye ibi ntabwo ari urubanza twashyira ku bashumba si urubanza twashyira ku muntu wese ahubwo itorero ryagombye kwigarukamo itorero ni nge nawe tugasubira kuri rwa rufatiro tukiguruye twahinduka umunyu tukiguru ufatiro wo kuba umunyu n'urumuri kandi kuba urufatiro nuko twemera kwigi kuba bigishwa ba Kristo twaye kuba bigisha ba Kristo ahubwo tuba bigishwa ba Kristo mushumba twavuze ku bintu byo mu nsengero tuvuga nubwo bwenge birababaje ariko reka nkivuge mu nsengero kenshi no mu bizera mu matoro ya none bivugwamo kugambana kubeshyerana cyane cyane bikanavuga no mu bitwa abakozi b'Imana bahesha abantu umugisha iyo ubirebye ubona nacyo turaza kucyita se ngo turacyita iki ni intaza biraba imbogamizi ku butumwa bwiza biriya ni imbogamizi kandi bishingiye ku nyungu z'umubiri intambara ziri mu isi ziri mu itorero zishingiye ku ntambara y'umwuka ntibakabyita ukuri yoya zishingiye ku nda agarengeye kuvuga ijambo riremereye zishingiye ku nyungu z'inda zishingiye ku nyungu nanjye ngiririya poste mpembwa ya
zishingiye nanjye ngira abayoboke mbona ibi ngibi zishingiye nanjye nishinga itorero amaturo byose n'ibyanjye akenshi bishingiye ku nyungu z'igihe cya none kuko nushinga idini ntaratubwira Yesu umushyashya se ko nta nuhari ahubwo afata abantu akabatwara akabwira nk'ibyo babwiraga satane bati ngende idadini nge munyamwuka nimuze hano muyore ibitangaza mugire mute ariko byukuri ugasanga bishingiye kuri za nyungu zitari z'umwuka ahubwo ku nyungu mbi zituma abantu bahirikana utanyurwa na mugenzi wawe ukumva wa musebya wamuvuga nabi wamukubita hasi ukamurundura ariko bishingiye ku nyungu ziyinda dufite iyi ngiyi nanjye ngira imodoka nanjye ngire gutya mere nka runaka ni competition ariko iri negative nko guharanira intego mu buryo bubi hakaba rero nabahitamo gukora ikintu kibi kugira ngo agere kuri wa mwanya yewe barabikora bose ndishinze kubacira urubanza ariko barabikora babindi byinshi reka buriya mwisi reka ngaruka ku jambo nivugiye kare niba umukristo nkurikiye utaza n'amahoro ahuri kera bamaze gukorana mu kiganza na Satani bararamukanije ni ukuri barahoberanye ko baranahoberanye cyane niba ataza n'amahoro ahari akaba ataza n'impinduka zo mu mwuka ahari hakaba hariho wa mwuka twabonye wo gutongana n'amakimbere no kubeshyerana kera bahamagaye ya mahanga aza kubarwanya ariko bishingiye ku nyungu z'imbere akenshi yo kubifatika position ibiki hari uwateranya abandi hari uwarwana n'abandi uzarayo nk'amwe hari umuntu utangira kubona post bakatangira bakavuga n'amasekure batari bazi ariko bya barayashakisha ariko kuki atayavuze mbere se no kugira ngo wa muntu azakorane igihunga bazabona naho bamuhera aha noneho najye uko ibuka ko hari itsinda ryamurwanije mbere natangira inshingano zikora atinye ariko burya kubwiza ukuri inama nagira abo bayobozi abapasiteri abakozi b'Imana abandi bakorera Imana Imana igushyize kuri poste byo hicira nkwashyizweho n'Imana gusa icyo uzazira ni ibyaha uzakorera kuri iyo ntebe no kuri nta kindi naho ibyo wakoze mbere rese ntiyakwimitserega Imana irababarira ndavuga ibyaha uzakorera kuri iyo ntebe wicaye n'uyikoreraho ibyaha nibyo mvuga kandi ibyaha mvuga ntabwo ari ugusambana no kwiba no kunywa inzoga ahubwo ni ukudashyira mu bikorwa iby'Imana yaguhamagariye kuri iyo ntebe ubundi nicyo bivuze ntihagire utekereza ko ari ibyaha bindi no nibyabyaha kuko burya niba unyimitse ngo mpinduke umuyobozi w'umudugudu umpaye kuyobora umudugudu kuko buriya n'abafite ingo mu bimenye Imana iguha umugore ntikubwira uko uzubaka urugo burya ibyaha biva mu buryo ukora cya gikorwa niba ari impaye intebe runaka ikampa ubushobozi runaka igihe nsananirwa gushyira mu bikorwa ibyo nahamagariwe gukora kuko buriya bajya bibesha ngo Imana izaduhana ariko hari indahiro tuzazira burya mu ijuru sandahiro twareba bagi pastor twibyahira ndabyibuka ngo genemeye kuzakorera Imana haba muzuba haba mu rushyana imvura itagwa sinzarwanira ibihembo sinzazinya umwuka wera ngo Imana ibimfashe no mwijuru imcyambere zahera umunsi bana ngo nsezeye kubyaha utsindwe ijye muri mariage urahera ngo mugore wanjye nzagukunda kujya dutandukanye n'urupfu kandi usiga ba mu cyumba cyawe nakaba muke nayo ni indahiro nurangiza indahiro yakiyobozi nayo izakokama iyo wavugiye muri CND nayo Imana izayikubaza urumva rucyo gihe ibyaha tuvuga si byo gusambana n'ibindi ni ibyaha byuko wananiwe gushyira mu nshingano icyo baguherewe umwanya ubitewe nuko ukiugeraho hari amagambo yaguteye ubwoba uko gusama nujyamo wari wararahira Imana kutazabikora none wagiye sicyo kibazo sindahira subwo urumva rero tuzazirizo ndahiro nyinshi nakuryo ubwo n'utari ko twemera muri ubwo buryo rero nicyo kintu turako tusore za ndi tukoma tuganira n'ukuvuga ngo icyo dukwiriye n'icyo abantu b'Imana nuko buri gihe turinda hanaho yakoze yavuze ngo ijambo ryo ye cyangwa oya niba rero nigeze kubiganiza kubundi bambwira nti kubundi ni gute umuntu muzima wicaye mu ntebe yahawe yatinya umupuranto ukoropa ni gute umushumba yatinya mwarimu kandi ari ushyiraho mwarimu ni gute wahora ugubariza ngo baramvuga iki ngo nimuncungire wacunze ikimana ikuvugaho shyira mu bikorwa ngiye nkubwiza ukuri ntabwo nta myanya nenda gusaba simbizi ariko njye umpawe umwanya mu mwicare nashyira mu bikorwa imyanzuro yose ibyo kumbwira ngo mama wararaye ngo ca ku ruhande ngo mukana ka mama oya ibyo amategeko atakwemerera ntabyo naguha
Nushaka umare hameza 3 nushaka umare hameza 4 ariko uzasiga ukoze igikorwa mu nshingano zawe ni naho ugira accountability. Rero abantu benshi batinya ibyo bintu bagakora amanyanga bagakoraho utuntu intambara zikabazira. So mu ntambara tugira mu matorero no gushyamirana akenshi ni ku nyungu z'indani imibereho bitaganisha mu ijuru. Twahereye ku ijambo ryavuga ngo muri mwebwe intambara ziva hehe cyangwa se twibazaga se koko byose ni kuri Satani ariko twaje gusanga waritwe tubirembuze. Bundi turabirembuza ko bituye duturanye nabyo turahorana birane muri twebwe tukabirembuza none Imana nayo ikabiprofitiramo nk'ishuri rikwigisha ko twabonye kigeragezo kiri kiraguhana kigatesha kikakwigisha ariko umuntu wize niki ndoze mu sesiyo nuko yabyara munaniye akagusura mu kigeragezo ko byagunaye gukizwa ariko tubanye n'Imana neza ibyo ntago byatugera akabazo kamatsiko yego umwuka wa competition mu bantu b'Imana wabonye ahageze wabonye babandi ukuntu basigaye bakora ubona ukwiriye bo competition igamije sinzi ukuntu ribubyita ariko hari umwuka wa competition uzamo jaruzi ishyari aha jealous nuvuga ngo ikiriho njyewe niba itoro runaka ryubatse urusengero nkagira ishyari ryiza ryo kubaka nkarwo ndagerageje iryo riba ari ishyaka ni ishyaka ryiza ufite kagera tubyitishye ko ntabwo ndifuje ariko si simvuze ngo ruragasenyuka simvuze ngo iriya modoka yatewe irakameneka do arandusa ahubwo nkuru ko nshoboye nanjye nkabona cya kindi nashakaga ni byiza izi competition uyise umwuka ariko Imana ishibiye kutavuze umwuka wera ni umwuka ni ibitekerezo by'ishyaka ridafite gahunda guhangana nanjye mu rute nanjye mu rushe nanjye mu mumena samanuke nzamuke niba bigamije kuvurungana ni ya mivurungano ko hari umuntu ukora ibyo bintu ubundi uteza umuvurungano hari ikintu abashaka kugera hari ikintu umuntu abashaka kugeraho ubundi reka nkubwize ukuri nta kintu na kimwe kitagira ingaruka nziza cyangwa ingaruka mbi niyo umuntu yagukurikira akaguha ikintu afite ikindi ashaka hirigiriye niko n'isi imeze rero nuvuga ngo abantu barekuye icyo bagafashe bikurura intambara bafata icyo bakarekuye bikurura intambara nuvuga ngo twagombye kubaha Kristo waramurekuye uyu munsi ntabwo umuntu asenga Imana imuha umwanya arashaka gushaka inyandiko no gusenya abandi icyo gihe rero intambara zirakura maze yamanka akadusanga ya turimo turasoza rero twavuga ngo niba ari bagiye uwiteka aho waba uri hose waba uri wacu mu Rwanda ibyo wabwiye uwiteka kandi mu ijambo ry'Imana navuga ngo ujye wibuka indahiro warahiye amen niba ari bagiye uwiteka amahanga twabonye ko ahari yego yego ntugire ngo nabaye busi munsi cyangwa nabahivi amahanga muregeranye ibigeragezo birakuzengurutse buryo impamvu bitaza akiri uruzitiro rw'Imana yaravuze muri Yesaya 5 ngo nzakura uruzitiro uruzitiro ndureke rwonwe runyukanyukwe erega nabiravuze ngo abo baho uwiteka babeze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyeza ngo kandi huko imisozi igose Yerusalemu ni kuwiteka urumva deja utakibaho uwiteka imisozi iva abantu bakurira urusifitiro rukavaho bakunyukanyuka erega burane nanjye kubwira ikintu cya mbere nge kuvuga abantu baretse ibyo bakagombye kuba baragumanye barekura iby'agaciro bafata ibitafite umumaro abantu bibuka ibitagira umumaro aho kwibuka ifite agaciro muri bo bivanga abantu bagenda basiga ibyiza bakira ibibi ibyo bakagumanye barabiretse ahubwo bafata kwihugumanwa gumana Kristo umutima ugakizwa ahubwo bagumana ishyari ntonga nyamagambo kwangana gusebanya induru kamere y'amatiku nzangano nka bya bindi yavuze Pawulo yandikira Timoteyo ngo minsi mirokazi birushya abantu bazabikunda birarira bibona batukana indashima bagayana batarabere batirinda banywa inzoga arasobanura ku kantu ka 18 ngo bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako bivuze iki afite imyenda ya gipastoro afite bazi gutera haleluya zibyibushye arakwigisha ukavuga uti ijuru ndarimuhaye we ukabona umuntu ibyo avuga kweri ari mu mwuka ariko wareba za mbuto ukazibura ya murakoze cyane ubwo niba uri kutwumva muri iki kiganiro ndatekereza ko ubwo wisuzumye igihe twaganiraga nawe wakoze urugendo mu mutima waje kureba niba hari antu ibagiye uwiteka kandi ibyo witaga ibigeragezo ubyo witaga amashuri ushobora gusanga ari uwagiye kwiyandikishamo wa mugani urabijyanye ubwo na gusaba yuko
wasezera wasezera ukagaruka ku mwami imana ibaho umugisha ariko dusaba umushumba kudusengera ariko mbere yuko asenga harimo abakwifuza kumuvugisha mwibutse abantu za contact hanyuma dusenga nimero yanjye ni 0788 55 40 28 imana ibaho umugisha twasenga imana mana nyiri cyubahiro nyiri ubutware nyiri imbaraga nyiri ubushobozi iri jambo tuvuze turaba kugirirwa neza nawe kutuzi ko intambara zirahari kandi koko ziratuzengurutse ariko nkuko umukozi bavuze ngo nzasenya nkuko yavuye muri Yesaya akabisubiramo ngo nzasenya uruzitiro bigaragara ko ubundi tuzitiwe n'imbaraga zawe mwami iyo tukuvuye imbaraga ziragenda ku buryo bituma udushaka tubona mu buryo bimworoheye turasabye ngo uburinzi bwe butugumeho imbaraga ze zitugumeho kandi ukomeze kuturinda fashe buri muntu wese muri twe mu izina rya Yesu urakoze amen.